Ubundi se mwana wanjye ko ndeba utishimye bimeze bite byakugerekeye bite? Papa njyewe rwose uriya mwarimu utwigisha imibare namuhaze kuko sinyimushaka. Reba nkawe ejo bundi yaratubwiye ngo 5 uteranyijeho 5 ni 10. Ejo aratubwira ngo 6 uteranyijeho 4 ngo nabyo ni 10. Uyu munsi noneho nabwo yaje atubwira ngo 7 uteranyijeho 3 nabyo ni 10. None se papa ubwo ibyo bintu nge nzakomeza kubyihanganira? Yewe ndi kumva bibabaje pe. Ariko ibyo reka tubyihore nzaguhindurira ikigo nzagukura kuri kiriya kigo. Ahubwo se Jori mu rugo mwari mumeze mute? Dore sinari maherutse amakuru yaha ngaha bimeze bite? Nyine papa urebye ejo bundi nari ndimo nyinira mu kabati ikara mu cyumba cyanyu wowe na mama. Ngiye kubona mbona mama yinjiranye mu cyumba na wa mugabo papa wa Kibwa. Baraza mbona biyambuye ubusa bajya ku buriri nuko mbona papa Kibwa ahise aryama hejuru ya mama. Yewe uzi n'ikindi mwana wa gihorerekera aho ngaho we kwigora. Nyine papa mbona bakoze bimwe we na Umva rekeraho n'ayandi magambo yawe nshaka. Gusa nyine wowe ibyo bintu mama wawe naza kuza wongera ubisubiremo nk'uko bivuze. Mwiriwe neza mugabo wanjye sha nari ngukumbuye. Amakuru y'iminsi se Jori wabonye ko yakuze? Umva ibyo bindi byihorere, ahubwo menya ko naje kugira ngo nge nawe duhane gatanya dutandukane nk'umugore n'umugabo kuko sinzongera kubana nawe. Wabyumvise neza? Mana yanjye umugabo mwiza se ni ikihe kintu noneho nagukoreye kibi cyakoraje kuri urwo rwego? Niko mu Jori subiramo ya magambo wari urimo umbwira mu kanya mu matarazi. Nyine papa ejo bundi nari ndimo nyinira mu cyumba cyawe na mama ngiye kubona mbona mama yinjiranye na papa wa Kibwa. Noneho mbona biyambuye ubusa barangije bajya ku buriri mbona papa wa Kibwa agiye hejuru ya mama barangije bakora bya bindi wakoze na mama wa Kibwa mu minsi ishize muri ya weekend. No. Jere mwana wanjye ujye ukora cyane ukunda umurimo ntukajya wanga akazi. Jya ukora cyane ukora iyo bwabaga kugira ngo uzatunge ibintu nk'ibyo mfite. Dore mfite amamodoka meza, amazu meza ahenze muri uwo mujyi ninjye mukire wa mbere urimo. Ese ubwo ibyo ntibigutera ishema? Yewe papa erega n'ubundi byose ni iby'ubusa. Uzapfa binsigire njye ntarabiruhiye. Ako se papa nk'ubwo mu by'ukuri ko kumpoye iki? Avesha icecekere ninjye ubizi ibyo nguhoye nawe uzabisobanukirwa kera. Ndakubwira ngo ukore cyane wangize ukambwira ngo niby'ubusa ngo nzapfa mbisige. Niko wambwa uba ari njye nawe umusore ninde? Urabona ari njye nawe umusore ninde? Nese papa ubu koko ushatse kuvuga ko uri umusore kundusha? Reba wazanye iminkanyari mu maso. Ikindi kandi ukwiye kumenya papa ikiyo mwavukiye rimwe iki kigenda haterera bareka nabo yabisobanukira. None se ubwo papa urumva ari njye nawe ahubwo ninde ukwiye gukora iyo bwabaga? Yewe mwana wa urazi se nubwo mfite iminkanyari mu maso ariko ndacyari umukire kukurusha. Nyamva ngombwira ngo kora cyane ukora iyo bwabaga urebe ko nawe wajya ushitura ibyana. Uze sinjya nkuryana ibyana mu kabari cyangwa ahandi hose ise batarebe iminkanyari nuko bareba ikofi mfite. Ubwo nawe rero nizere ko usobanukiwe. Gusa ikintu cyo nagushishikariza jya ukora cyane ukora iyo bwabaga kugira ngo uzatunge amafaranga kuko yanyu nawe nzaguha nzasigira. Mfite abagore benshi hanze, mfite abagore barenga 1000. Urabizi ko muri uyu mujyi basigaye banyita Salomo ari afite abagore 1001. Ubwo urumva ko nsigaje umugore umwe kugira ngo nterekenge mu cya Salomo. Umva papa ceceka aho ngaho. Ubu se wakoze iyo bwabaga gukora iyo bwabaga no kujya gushaka abagore ugashaka abagore nawe n'umubare wabo utazi. Ceceka aho ngaho ahubwo unabimenye kuva nona ntuzambare mu bana bawe ese nyiri umwana wawe. Iyo bwabaga akoze twabibonye ibyo wakoze n'ibyo jye nawe kuva uyu munsi turatandukanye. Uri serious? Mvavye rega njye ndiniga noroshye ibintu ubundi nkatampereza ubuzima bugakomeza tu. Yewe mwana wa erega nanjye ndashona nubwo imyaka indenze ariko nanjye mba nshona tu. Ahubwo vye ibyo tubireke. Ahubwo ntiyigeze kumbwira ko muri ruganda rwawe uzamamo imigabane ingana 50% nawe ugasigana 50%. Birumvikana cyane mwana wanjye nzayiguha rega ntacyo nakwima. Gusa nzayiguha kuri kondisiyo izo ebyiri. Kondisiyo ya mbere nuko uzareka guteta uriya mukobwa mukamwiza kuko urabizi ko nanjye muteretse. Kondisiyo ya kabiri
ugiye gufata telefone yawe umuhamagare umubwire ko umwanga urunuka kugira ngo ubone 50% by'imigabane y'uruganda rwanjye. Urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? ariko papa ubundi turatse kwigora nta kuntu twabinyuza mu zindi nzira ushaka ariko nanjye nyine nkunguka. Aho nareba ubwo ubyemeye ibyo nkubwiye ngaho ngira izo nzira zawe numve. Nyine papa urebye iriya migabane y'uruganda rwawe ushaka kumana ihagaze miliyoni 200. Oya ubu ngubu ihagaze miliyoni 232. None se papa muri izo miliyoni 232 bashaka kuzampa wampaye 500,000 nigurira amashini nkagenda nkayitereka ku muhanda nkajya ncuruza filime n'indirimbo, ariko nyine ukabyumva nkakomeza nkateta n'uriya mukobwa wa Mukamwiza. Urabyumva gute unyereye 200,000 nkakomeza nkateta uriya mukobwa wa Mukamwiza nawe ukagumana izo miliyoni zose, aricyo byaba bigutwaye? Ya baba burya narinzi ko mfite umuntu naho nta kintu mfite. Ubwo wemeye gutanga amafaranga angana kuri yose ku mukobwa? Sha woho noneho naribyaye ngo mwene Samusura avukana isunzu. Weho undenzeho. Shwipu. Nyine njye nakubwiye ko ndiniga noroshye ibintu ubundi ubuzima bugakomeza. Ahubwo mbwira niba uri mu 200,000 ubundi ukareka nkakomeza nkitetera uriya mukobwa wa Mukamwiza, ubundi wowe iyo migabane ihwanye na miliyoni 230 na zingahe ukabigumana, ariko ukandikira umukobwa ukama n'uduhumbi 200 nkishingira nkagaseta ku muhanda nkajya ncuruza filime n'indirimbo. Hari ikindi ngusabye? Ubu ibyo bintu koko hari ubwo bikugoye? Umva reka nkubwire, aho kugira ngo ngurekere uriya mukobwa wa Mukamwiza ndaguha 100% by'uruganda rwanjye byose ubitware, ariko nawe ndekere uriya mukobwa. Ega papa njye ntabwo nshaka amafaranga yawe cyangwa se uruganda rwawe, njye nta kindi nshaka, nishakira umukobwa wa Mukamwiza. Hari ikindi? No. Niko se shajori ko ndeba iparitse ku muhanda nk'icyapa byaba ari amahorora? Yewe ndeka sha, ngubu ndimo ndatekereza ukuntu ngiye gusaba interview y'akazi, niba bari buyime cyangwa bari buyinyime. Mbese ubu nanjye ntabwo nzi uko biri bugende. Mana nyagasani, ako se jori noneho wasaze. Ese ubundi ko mbizi kuri ikigoryi ubu interview ibwe kuri witsindera ngaho jya mu modoka nkugezeyo. Arawe ako se ubundi jori reka nawe nkugarukeho. Ubu koko urifashe urabyutse muri iki gitondo ugiye gusaba interview y'akazi kandi urabizi kuri injije. Ubu koko urabona utari guta umwanya wawe w'ubusa? Yewe umva rero, nubwo wampaye umunyenga muri modoka yawe atugende cyangwa se umbwire nyivemo ureke kumata ibibazo. Yewe ngaho narebeka natse imodoka tugende, ariko nyine ndashaka kugenda nkubaza ibibazo. Hari icyo twaba byabitwaye ngiye nkubaza n'utubazo duke kugira ngo tureke iyo interview iri witsinde. None se jori ndagira nkumbwire, nk'ubu uri mu muhanda nijoro ukabona amatara 2 manini acanye, wakwibwira ko icyo kintu ari igiki? Yewe rero nawe ukomeje kumbaza ubusa. None se ubwo wowe urumva uri mu muhanda ukabona amatara 2 maremare acanye, icyo kintu ntiwakumva ko ari imodoka? Wow, uvuze ukuri. Ariko se nyine yaba ari imodoka yo mu buhe bwoko? Yaba ari Toyota, yaba ari Ferrari, yaba ari Lamborghini, yaba ari ihe modoka? Umva wikomeza kungora rwose, ibyo bintu nawe ntabwo wabimenye ibyo ari byo. Yewe ntureba se interview ntabwo uri witsinde rwose, ntibibaho. Ahubwo reka nkubaza ikindi, none se uramutse uri mu muhanda ukabona itara rimwe, icyo kintu wakwibwira ko ari iki? Ukaroroshye. Uramutse uri mu muhanda ukabona itara rimwe, iyo rwose nta kabuza yaba ari moto. Urabikoze rwose cyane pe. Ariko se nyine ikibazo kindi, yaba ari moto yo mu buhe bwoko? Yaba ari Yamaha, yaba ari Suzuki, yaba ari Boxer, yaba ari moto yo mu buhe bwoko? Sha yewe ntakubeshye rero, ibibazo byawe rwose ntabwo nshaka kubisubiza nonaha kuko icyo cyo ntabwo nakibonera igisubizo. Nureba se iyi interview rwose ntabwo uri buyitsinde pe. Kuva ibibazo byanjye bikunaniye ntabwo uri buyitsinde. Sha yewe wangoye, ariko nyine ibyo byari ibibazo byawe. Ngaho nanjye reka nkubaza, nk'ubu ngubu uramutse ubonye umugore uri ku muhanda yambaye mini, iminwa yayitukuje, yiteye puderi, mbese ndetse ari na nijoro, uwo mugore wakumva ko ari iki?
ibyo birumvikana cyane umugore yaba ari indaya. Aha niwumva se uragikoze ibyo nibyo, ariko se nyine yaba ari indaya mu buhe bwoko? Yaba ari mama wawe, yaba ari mushiki wawe, yaba ari indaya mu buhe bwoko? Umva Jori, urabizi none aha nta bintu byinshi tuvuganye, sokera mu modoka. Oya nyine nsubiza ikibazo cyanyu nkuko nanjye nagusubije ibyawe ubundi mbone kugenda. Ye mananjye we sohoka. No. Ubundi yambwira nsura mu modoka itangirije naho naringiye wa, ariko mureke arabeshya, tabyo ndayitsinda, ari nzagura hoho nyimukandagiza. Muraho neza, ni umukunzi wanyu Jolly Jibanete. Nkuko bisanzwe rero umunsi nabasaba ko mwakanda follow cyangwa subscribe kugira ngo mujye mubona komedi zanjye. Murakoze.